Muvandimwe, mbabarira uretse kumanuka dusengane rino sengesho, mbanze nkusengere rino sengesho, maze Imana yo mu ijuru ikugirire neza, ikwambike imbaraga, maze Imana yo mu ijuru ikwambike imbaraga, ikwagure mu izina rya Yesu. Ndagira ngo rero dufatanye rino sengesho dusengane Imana, uba uretse kumanuka kugira ngo tubanze dusengane rino sengesho, ni wowe ngiye gusengera rino sengesho, ariko mbere y'uko tubanza gusengana Imana, mbabarira ubanze unyemerere, njyewe mugiye kubana nitwa Claude, Imana ikomeze kubahezagira kandi Imana ikomeze kubaha umugisha. Hanyuma rero mbere y'uko tubanza tugasengana Imana, ndagira ngo ubanze ukande subscribe kugira ngo tuze kuza gusengana isengesho ryiza kandi rinogeye imitima ya benshi, kugira ngo rize kuza gusakara ahantu hose. Nta kindi rero mba ngira ngo tugire ni ukwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ndasenze kugira ngo imbaraga zawe n'ubuntu bwawe bikomeze binogere buri umwe wese, ukomeze kutugira neza, utwambika imbaraga, ntabwo ari twe, ahubwo kugira neza kwawe n'imbabazi zawe nyinshi bikomeze bitugaragareho. Sengeye buri umwe wese uri kureba kino kiganiro, ukomeze kumuha umugisha, n'uremerewe, n'ufite ibibazo, n'ufite intambara zigiye zitandukanye, ukomeze kumutura umutwaro amaranye iminsi mu izina rya Yesu. Ndasenze kuri buri umwe wese ufite agahinda, umeze nabi, yumva yabuze uko abigenza kugira ngo umutabare, umutabarire kwiyubahisha mu izina rya Yesu. Sengeye abananiwe kuva mu byaha byarabacanze, kugira ngo ubagirire neza kandi Imana ubafashe muri byose, ubambike imbaraga mu izina rya Yesu. Byarabananiye, byaranze, yatekereje kubivamo, biranga, akongera akabisubiramo, ariko kubw'iri sengesho nabona ubutabazi bw'Imana bwihuse mu izina rya Yesu. Kandi Imana, sengeye n'uwabuze akazi ngo umuhe akazi, sengeye uwabuze amafaranga ngo umuhe amafaranga, sengeye uwabuze permis na provisoire ngo ubahe provisoire, ubahe n'amapermis mu izina rya Yesu. Iyo ari yo yose arimo gukorera uyimuhe, kandi uyimuhereje mu buryo bwo kwiyubahisha mu izina rya Yesu. Sengeye rero buri umwe wese witabira aya masengesho mu izina rya Yesu, kugira ngo umuhe umugisha kandi umwagure, kandi nukomeje gukora subscribe Imana imuhe umugisha mu izina rya Yesu, kandi utagabanyije, kuko uri Imana igira neza. Musangize kunyumvise, amen. Imana ishimwe, we twafatanyije aya masengesho tugasengana Imana, Imana ikomeze kuguha umugisha kandi umugisha mwinshi utagabanyije. Murakoze mwebwe mwabikoze, Imana ibahe umugisha.